Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya dukunda w'ijambo ry'Imana uyu mwanya murabizi ko ari umwanya mwiza wo kubagwa umwanya twungukiramo tukumva icyo Imana iba yaduhamagariye kubera ko tuba twaje ari Imana yaturaritse ni Imana iturarika ni Imana ituzana mu nzu yayo kugira ngo dusabane nayo tuyibwire ibiri ku mitima yacu kandi koko biba ari byiza ni Imana yumva kandi igasubiza noneho nayo itubwire tubwirira rero mu ijambo ryayo mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibaho umugisha ni ibintu byiza Imana ikunda kandi ibintu Imana itangira umugisha rero hari ijambo ry'Imana Imana yampaye tujye gusangira mu minota mikeya ariko mbere y'uko tuyinjiramo reka tumaze dusenga Imana Mana turagushima kuko uri mwiza turagushima ko watuzanye mu nzu yawe Imana wakoze wakoze kuko waraturinze imisi yose itambutse kugeza amagingo ya mwami icyubahiro ni icyawe utugeje umwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe ni umwanya mwiza twubaha ni umwanya udufasha turakwinginze Imana kugira ngo imitima yacu turize imbere yawe twumve icyo utubwira kandi ijambo ryawe rigeho dukora naho ridushyitsa ijambo ryawe ridutere kugukunda kurushaho ijambo ryawe mwami ridutere gukora ubushake bwawe urakoze rero nawe ugiye kubivuga ntaba ari njyewe ahubwo mwami icyubahiro kibi cyawe duciye bugufi rero tuguhaye umwanya wa mbere ganza kandi utegeke byose bigende neza byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana rero tugiye gusangira muri aka kanya turarisoma muri Mika igice cya gatandatu turasoma guhera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa munani ni amagambo meza tuyatega amatwi twumve icyo Imana idushakaho twumve icyo Imana itubwira kugira ngo tubashe kugendana n'Imana dukora ubushake bwayo kubera ko Imana iradukunda ni byinshi Imana idukorera nk'uko amashimwe aba yabigaragaje murabizi Imana yiba mu ruhande rwacu Imana yaratunejeje biba byiza rero natwe iyo dukoze ibinezeza Imana idufashe cyane muri Mika rero igice cya gatandatu umutwe w'amagambo haravuga ngo ibyo Imana ishaka ku bantu bayo bene data rero turi abantu b'Imana turabana b'Imana hari ibyo dushaka ku Mana kandi turatwisa bikaduha ariko nayo hari ibyo dushakaho Imana iduhe gutega amatwi no gusobanukirwa neza ibyo Imana ishaka reka tubasome mu izina rya Yesu ibyo Imana ishaka ku bantu bayo noneho nimwumve icyo Uwiteka avuga ati haguruka uburanire imbere y'imisozi udusozi twumve ijwi ryawe mwa misozi mwe namwe mfatiro z'isi zitanyeganyega nimwumve kuburana k'Uwiteka kuko Uwiteka afitanye urubanza n'ubwoko bwe kandi azaburana na Isiraheli yewe bwoko bwanjye nakugize nte icyo ntabuko icyo nakuruhijeho ni iki ukimpamye nakuzamuye nkuvana mu gihugu cya Egiputa ndakurokora nkukura mu nzu y'uburetwa nohereza Mose na Aroni na Miriamu imbere yawe yemwe mwa bwoko bwanjye none mwibuke icyo Baraki umwami w'i Mowabu yagambiriye n'icyo Balamu mwene Bewori yamusubije mwibuke uhereye ishitimu ukagera igirugari kugira ngo mumenye ibyo gukiranuka Uwiteka yakoze mbese nditwara ku Uwiteka nkapfukamira Imana isumba byose nyituye iki nayitwaraho njyanye ibitambo byoswa n'inyana zimaze umwaka aho Uwiteka yakwemera amapfizi y'intama ibihumbi cyangwa imigezi y'amavuta ya Elayo inzovu ese natanga imfura yanjye ku gicumuro cyanjye imbuto y'umubiri wanjye nkayihonga ku cyaha cy'ubugingo bwanjye yewe mwana w'umuntu we yakweretse icyiza icyo ari cyo icyo Uwiteka agushakaho ni iki
ni ugukora icyo gukiranuka, ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Aya ni amagambo akomeye kandi ni amagambo asobanutse. Dusomye hano muri Mika, umuhanuzi Mika yari umuhanuzi w'Imana nyine, Imana ikamugeza ikisha kubwira ubwoko bwayo. Aha rero yari abwiriye ubwoko bwa Isiraheli icyo Imana ibashakaho. Dukunze kubivuga kenshi ko ijambo ry'Imana ntabwo risaza. Ibi ngibi byabwirwaga Abayisiraheli nitwe biri kubwirwa uyu munsi, kubera ko natwe turi Abayisiraheli mu buryo bw'umwuka. Murabizi turi ubwoko bwatoranijwe kuba twarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, byatumye duheruka abana b'Imana. Bivuge rero ngo iri jambo nitwe riri kubwirwa uyu munsi ni ijambo rivuga ngo mu gihe cya none, mu by'ukuri Imana iri kuvuga ngo ifitanye urubanza n'abantu bayo, abantu b'Imana, abantu bitirirwa izina ry'Imana. Ahangaha Imana itwijeje ko ifitanye urubanza nabo, kubera ko nk'uko ijambo ry'Imana ribisobanuye, ntacyo Imana itakoze mu ruhande rwacu, ntacyo Imana itakoze mu ruhande rw'ubwoko bwayo. Kuba turiho turi kumva ijambo ry'Imana nk'uko, nuko Imana yaturinze kuba duhumye ku mwuka w'abazima, nuko Imana yabaye mu ruhande rwacu, Imana yaraturinze. Mu by'ukuri ntacyo Imana itadukoreye, kuko buri wese yasuzumye ubuzima bwe, agasuzuma amateka ye, agasuzuma ibyo yanyuzemo, abona mu by'ukuri hari Imana yakoze. Turi abahamya babyo, ubushobozi bw'Imana, turi abahamya bo guhamya ibyo Imana ikora dukurikije ibyo twagiye ducamo kugeza magingo aya. Rero nta na kimwe dushinja Imana, kuko Imana yanatwibukije. Ahangaha yibukije ubwoko bwayo, iravuga ati mu by'ukuri mfitanye urubanza namwe, niba hari icyo munshinja mukivuge. None Imana isobanura n'ibyo yabakoreye, nabakuye muri Egiputa, uburyo nabakuyemo murabizi mu maboko ya Farawo, uburyo nabakukije inyanja itukura murabizi, uburyo nabatunze mu butayu murabizi. Mu by'ukuri ageza no gasobanura uburyo bagiye bahura n'ibibazo. Muribuka inkuru za Baraki na Baramu nyine bashaka kuva mu bwoko bw'Imana, hanyuma Imana ibasobanura ko ari ubwoko butavumika, ahubwo kugira ngo babuvume bakabuha umugisha. Ibyo byose Imana ibyibutsa abantu bayo, bituma natwe dutekereza ibyo twagiye ducamo, iby'ingorane twagiye duhura nazo, intambara twagiye duhura nazo, ariko Imana ikaturwanirira kugeza magingo aya. Imana ikaturwanirira, mu by'ukuri ntacyo dushinja Imana. Rero Imana ikavuga ati mu by'ukuri niki ntabakoreye, niki mwanshinja, niki mwasabye nkakibima, nihehe ntagaragaye mu bibazo byanyu, nihehe nimuvuge mutobore mugire ikintu munshinje. Ariko mu by'ukuri ntacyo twashinje Imana. Kimwe nabo yabwoko bwa Isiraheli bwabwirwaga kiriya gihe cya Mika, ntacyo bashinjaga Imana, ntacyo, nta na kimwe barakibuze, nta na kimwe. Reka mbabwire, ntacyo twashinje Imana. Imana ahubwo niyo gushimwa, aho iherere ikora niyo gushimwa imirimo n'ibitangaza igenda idukorera. Aha rero Imana yatwibukije, noneho bamaze kumva ko ntacyo bashinja Imana, bamaze kumva ko mu by'ukuri Imana ari umukozi w'umuhanga, batangira kwisobanura bavuga bati se noneho twakora iki, twakora iki imbere y'Imana? Bimaze kugaragara ko Imana yaturwaniriye, bimaze kugaragara ko Imana yaduhaye byose twagombaga, Imana ntacyo itakoze mu ruhande rwacu, none se dukora iki? Ku murongo wa gatandatu nibwo bavuga ngo mbese nditwara ku Uwiteka nkapfukamira Imana isumba byose, nyituye iki n'iki? Nayitwaraho njyanye ibitambo byoswa n'intama zimaze n'inyana zimaze umwaka? Aho Uwiteka yakomera amapfizi y'intama ibihumbi cyangwa imigezi y'amavuta yerayo inzovu? Mbese natanga imfura yanjye ku gicumuro cyanjye, imbuto y'umubiri wanjye nkayihunga ku cyaha cy'ubugingo bwanjye? Wumva umuntu ari kwibaza icyo yakorera Imana agereranyije n'ibyo yamukoreye.
na ese natanga ibitambo ese natanga amaturo ese na ihumwana ese nayiki ariko muri ibyo byose ntabwo ari imana ikeneye ibyo byose yibazaga batanga kugira ngo imana ibirwe cyangwa babarire igicumuro cyayo ntabyo yari ikeneye ijambo ry'imana araho rikubiye nangaya ku murongo wa munani umurongo wa munani niho hari message ikomeye ari na imana igira ngo twumve ivuga ngo yewe mwana w'umuntu we yakweretse icyizi cyo ari cyo icyo uwiteka gushakaho ni iki ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'imana yawe wicisha bugufi icyo ni cyo gisubizo icyo ni cyo imana idushakaho kugira ngo tubabarirwe ibicumuro byacu icyo ni cyo imana idushakaho kugira ngo tugendane nayo neza icyo ni cyo imana idushakaho kugira ngo tubeho ubuzima bunejeje imana no kuvuga ngo imana yaduhaye ubwenge bwo gusobanukirwa icyiza n'ikibi no kuvuga ngo umuntu azi icyiza azi n'ikibi iyo umuntu akoze ikibi arabimenya niyo umuntu akoze icyiza arabimenya ubwenge imana yaduhaye mu by'ukuri ikibabaje muri iyi minsi ya none ni uko abantu benshi bahitamo gukora ikibi nicyo kintu kibabaza imana kandi mu by'ukuri babizi babisobanukiwe Imana yaduhaye ubwenge bwo gusobanukirwa icyiza n'ikibi ubwo bwenge Imana yarabuduhaye idushyira imbere icyiza n'ikibi kugira ngo duhitemo ubundi rebe amahitamo yacu ijambo ry'Imana nicyo yashatse kutubwira uyu munsi ko ubwenge bwo kumenya icyiza n'ikibi turabuzi turabufite umuntu ntacyo aziremuza imbere y'Imana ntabwo azavuga ngo ntabwo nari nzi ko ndimo gukosa ubwo bushobozi Imana yarabuduhaye bwo gusobanukirwa icyiza n'ikibi ubwo bwenge turabufite bwo kumenya icyiza n'ikibi ahasigaye hagakora amahitamo yacu Imana idusobanurire yewe mwana w'umuntu we yakweretse icyiza icyo ari cyo Imana yatweretse icyiza icyo ari cyo icyo uwiteka gushakaho ni iki icyo uwiteka dushakaho ni iki n'ugukora ibyo gukiranuka no kwirinda ibyaha n'ibisa nabyo no gukunda kubabarira kubabarira harimo ibanga tubimenye kubabarira harimo ibanga rikomeye kubera ko nazo twarababariwe imana yaratubabariye iduha agakiza kayo ku buntu iduhindura abana b'imana imana yarakoze rero kubabarira harimo ibanga bene data twige kubabarira kuko imana ibidushakaho no kugendana n'imana yawe wicisha bugufi kwicisha bugufi naho habamo ibanga aha rero ijambo ry'imana niko ritubwiye imana yaduhaye gusobanukirwa icyiza n'ikibi buri muntu wese abazi gusobanukirwa icyiza n'ikibi keretse wenda abana bato cyane bataraca ubwenge nibo batazi gutandukanya icyiza n'ikibi ariko twebwe nk'abantu bakuru tuzi kumenya icyiza icyo ari cyo tuzi no kumenya ikibi icyo ari cyo tuzi kumenya ikibangamye icyo ari cyo n'ikitabangamye icyo ari cyo tuzi gusobanukirwa neza ibyo Imana ikunda kuko turanabibwirwa kenshi mu ijambo ryayo ategeko y'Imana turayazi tuzi gusobanukirwa neza ibyo Imana yanga tugenda tubyigishwa tugeze kwiga ijambo rivuga ibintu Imana yanga urunuka urumva ko ntacyo kwireguza Imana idufashe cyane ntacyo kwireguza gihari Imana yaduhaye ubwenge bwo guhitamo ubwo rero bene data icyo dusabwa ni uguhitamo icyiza ni uguhitamo icyiza tukazibukira ikibi ni uguhitamo gukunda kubabarira kubera ko turi abantu ni uguhitamo kugendana n'Imana kandi dufite imitima ica bugufi bene data Imana ibahe umugisha iyi niyo mesaje y'uyu munsi ni icyo Imana ishaka ku bantu bayo icyo Imana ishaka ku bwoko bwayo irakidusobanuriye ntahacu wo guhitamo ntahacu wo kugerageza guhitamo icyiza kubera ko ubushobozi bwo guhitamo icyiza Imana yarabiduhaye n'ubwo kubona ikibi Imana yarabiduhaye rero ntacyo kwireguza duhitemo neza tugire amahitamo neza tubeho neza tugendane n'Imana dukora ubushake bwayo tugendane n'Imana dukurikiza ijambo ry'Imana rero mwakoze kumva ijambo ry'Imana mwakoze kuba mu mwanya mwiza mu rusengero ni ibintu Imana ikunda rero Imana ibahe umugisha duhitemo ibyiza n'abazadukurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV namwe Imana ibahe umugisha twese duharanire gukora ibyiza kugira ngo tubeho neza tubeho amahoro reka dusenge
Mana turagushimye kuko ijambo ryawe ryiza ni ijambo ritwetse ko tugomba guhitamo neza tugahitamo icyiza kuko ubushobozi waraduhaye Imana bwo gusobanukirwa icyiza n'ikibi uduhe amahitamo meza kugira ngo tubashe kubaho ubuzima bukunejeje ubuzima buciye bugufi ubuzima bukunda kubabarira ubuzima bubuzi no kwicyaha aho gukora icyiza urakoze rero bidushoboze mwuka wera dushoboze n'abazakurikira ijambo nyuma mwuka wera abashoboze twese duhitemo neza kugira ngo tube ubuzima bukunejeje Imana urakoze rero kugiye kwihisha icyubahiro kandi n'ukuri ukomeza kudukomereza mu buntu bwawe ukakomeza kuturinda mana kandi ukaturinda gukora ibyiza ukaturinda gukora imirimo myiza mwami waturemeye ngaho rero icyubahiro kibi cyagiye cyose byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe.